ni radiyo ijwi rya rubanda ijambo rya musenyeri simaragde mbonyi ntege ku munsi wo kwibuka abasenyeri imana bishwe n'inkotanyi gakurazo ku itariki ya gatanu z'ukwa gatandatu igihumbi kimwe magana cyenda na mirongo cyenda na kane ku itariki ya gatanu z'ukwa gatandatu ibihumbi bibiri na cumi na gatatu ku munsi ngarukamwaka twibukaho abepisikopi batatu hamwe n'abihayimana n'umwana b'igisekeramwanzi barashwe n'inkotanyi ku itariki ya gatanu z'ukwa gatandatu igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane z'ibitegetswe na paul kagame radiyo ijwi rya rubanda yasabye umwepisikopu ushinzwe diyosezi ya kabgayi gusabira izo nzirakarengane zishwe zizira idini ryazo ni ukwemera kwazo dore igisubizo cye alo muri aho mukomere ni monseigne simaragde yeee ni simewo simewo w'umusengimana mbatelefonye ndi mu bwongereza hari iradiyo mfite yitwa radiyo ijwi rya rubanda tumaze iminsi itatu dukora amasengesho ya novene duhamagarira abantu gusenga kubera ko ku itariki ya gatanu z'ukwa gatandatu ni none turibuka amfete y'ishwarya basenyeri n'abandi bihayimana bariga kuri azo muri mirongo cyenda na kane ubwo rero hashize iminsi itatu twaratangiye novene izagera mu cyumweru gitaha tugira ngo twibuke dukore amasengesho twibuke abo bose bazize ubwicanyi bwabereye aho mu rwanda hanyuma nyine twizere ko imana izumva ku kugutakamba ni inisiyative y'abakirisitu ariko ntabwo ari abo mu bwongereza gusa hirya no hino ababishaka bose barahamagara bagasenga tukabaha ijambo bagasenga uko babyumva n'abandi bagahamagara tugafuga amasengesho havaho amasengesho hakajyaho inyigisho iturutse muri bibiliya hanyuma harangiza hagakurikiraho andi masengesho n'ubuhamya bw'abantu ku giti cyabo tukagera aho tugasoza ubwo rero impamvu na rim bahamagaye ni ukugira ngo mbabaze niba hari ikintu twaganiraho noneho mukatubwira namwe mukaba mwaduha nk'agasengesho ariko hanyuma mukatubwira n'icyo kirebana n'abasenyeri n'abandi bihaye imana rero rero ntugire utiriwe uvunika iyigo utiriwe uvunika nta kuvanga amasengesho na politiki ntabwo bijyana rwose sinshobora kubi turabikora dufite uburyo tubikoramo mu buryo bwa mu rwego rwa kizihano mwebwe niwe mubikora rwose ni uburenganzira bwanyu uburenganzira bwanyu ariko ntabwo tubivanga na politiki bara icyo ntabwo usubiza umenya bihagije mushobora kumbwira uko mubikora kugira ngo mwize uko mubigenza iyi nyine mu rwego rwa kiliziya mu rwego rwa kiliziya mu rwego rwa kiliziya mubikora mute kwibuka umunsi abo basenyiri bishwe abakilisite uko tubikora barabizi iyi nyine natwe turi abakilisite nicyo gituma dushaka kumenya ukuntu byifashe mwabikorera muri kiliziya muri aho ngaho hano dufitiye turimo mesibo ngo mu kiliziya none se ko turi abakirisiti bo mu natwe baho ngaho mu rwanda tukaba dushaka kumenya uko byifashe yahunze yakubye inshuti mwumva radiyo ijwi rya rubanda igisubizo cya musengeri simaragide mbona intege cyantangaje cyane naguye mu kantu kuba yankubise telefone ku gatwe nk'umunyamusozi byanyibukije ibyo mugenzi we musenyere ibimenyimana yankoreye ubushize hashize akanya ngitekereza uko mbigenza bigeze aho niyemeza kongera kumuhamagara ngira ngo nibura muvane mu isoni nizera ko nibura ari bwigorore dore uko twaganiriye hari umwiriweho mo senyeri ari umwiriweho mo senyeri mu kanya tekinike yabigenze n'ababisinze uko byagenze turi kuganira noneho telefone irakupa ubwo mwari uriho amumbwira y'uko mufite ukuntu mwibuka bariya abasenyeri ntabwo ari ukuntu turabakizi tu dufite uko twibuka turabikora ntabwo ari ukuntu duhimba rero nuko dusanga muri kiziya ntabwo rero numva ko umuntu agomba kubihindura ibintu politiki ntabwo ari ibintu politiki ntabwo ari ibintu politiki ntabwo ari niba wari umukilisi wagombye kuba ubizi utari we wabaza akizeye aho ngaho kizwi nk'imwe ku isi ntugoyange we mu rwanda nabazaga ku mu rwanda mu bigenza ni umunyarwanda yee ni umunyarwanda nicyo gituma nshaka kubimenya kubera uriho urabizi ni amabanga cyangwa ni ibintu bisaba abana amabanga tubikora ku mugaragaro ntabwo nzi ikintu ushaka kugeraho wowe wowe yanjyewe nawe nabishinzwe uriwe sinzi icyo ugamije ariko ndakubwira ko ibintu politiki kubivanga ni ibintu byiyoboka n'amasengesho njya ntabwo njya bisikira niba uzi wagombye kubizirikira aho ngaho rero uzareba undi uraza ubivangavanga ntawe ariko kubera ko bishwe ku iyi tariki kubishywe ku itariki nagira ngo mube mwagera isengesho nibura mu duha mukabasabira ariko ntabwo ari wowe twigisha kuvuga amasengesho ntabwo ari umurimo wawe niba kandi ufite asosiyasiyo irimo mu bikore rwose ntabwo bisa mu bikorane n'abari aho ngaho mu mikizire aho ngaho hano dufite uko tubikora natwe ntabwo rero numva ko ari ibintu abantu bagomba kujya kubungwa inyuma yabyo ndumva harimo bukupu ridopolitike dupuriyere ntabwo ari byo rero ntabwo ari byo uyu munsi mwabibutse mute narongera kubye uko niko musengeri mbonye intege abona umurimo ashinzwe nk'umwepisikopi wa kiliziya gatolika musengeri sumaragde radiyo sezi ya kabgayi yanze rero gusengera abasengeri n'abihayimana bishwe n'inkotanyi ese ubu umuntu yavuga ko musenyeri sima ragidemonyi ntege ari umushumba ukwiriye kwizerwa no gukurikirwa ubu se hari icyo adukinze iyi ni radiyo ijwi rya rubanda